Uzagaruka ku isi nyuma yo gupfa. Yego, ndi umuntu. Yego, ntabwo njyewe ndi ikivejuru. Reka Ushobora gukora reka amakosa. mpagutangira. Bamwita Tom Close, ni umuhanzi nyarwanda, akaba afite ari n'umudogiteri muri MINISANTE. Nyuma y'ikiganiro yagiranye n'umunyamakuru, hari amagambo yavuze umuntu wese uri kuyumva ari guhita abyibazaho cyane. Reka mbanze mubwire ko nyuma y'amagambo ngiye kukubwira yavuze, ndaza kukumvisha uko yavuze ndetse n'uburyo yabitangaje, nkanakurangira aho ushobora gukura ikiganiro cyose n'uko yabivuze n'impamvu yabivuze. Yaravuze ngo: "Ni inshuro ya kenshi ngarutse kubaho." Ngo kandi ngo noneho ngo ningaruka kubaho nzagaruka ndi umusirikari, ngo kuko ngo hari abasirikare benshi nabonye, ngo kandi ngo ngomba kuzaza nkaba umusirikari mwiza, ngo kubera abasirikare benshi nabonye. Ubwo nyine yavugaga agarutse nyuma ngo y'uko apfa. Umunyamakuru bari bari kumwe yabaye nk'uwikanze, aravuga ngo: "Ngo uzagaruka ku isi nyuma yo gupfa?" Tom Close aramusubiza ati: "Yego." Umunyamakuru amera nk'uwikanze, arangije aramubaza ngo: "Ariko ubwo ni ubuhanuzi?" Tom Close aramubwira ati: "Oya, ntabwo ari ubuhanuzi," ngo ahubwo ni icyemezo. Umunyamakuru nawe yabaye nk'uwo nyine utabyumvishe neza, aramubwira ati: "None se ko tuzi ko nyuma yo gupfa hazabaho umuzuko, bizaba bimeze gute?" Aramubwira ati: "Ubwo ni mbere y'umuzuko." Aya magambo nyine kuri social media yavugishije abantu benshi, mbese nyine bari kubyibazaho cyane. Mbere na mbere yuko avuga ibyo, yabanje kuvuga ati: "Hari umurongo utukura nashyizeho abantu bashobora kurenga tukaba twagirana ikibazo," mbese nyine bakabona indi sura itari Tom Close w'umuhanzi basanzwe bazi. Arangije arababwira ati: "Ntabwo ndi ikivejuru ngo utazakora amakosa." Ibi nyine bigatuma abantu benshi barimo bavuga ati: "Ese yaba ari ikivejuru? Tom Close yaba ari ikivejuru?" Abandi nabo bati: "Ashobora kuba agira ngo yiyenze ku bantu, cyangwa se ari ukugira ngo nyine bamwite ikivejuru, noneho babe barenze umurongo utukura yashyizeho, agirane ikibazo nabo." Abandi bati: "Cyangwa se wenda yagiraga ngo aryoshye ikiganiro, hanyuma abone abagikurikira." Mbese nyine kuri social media abantu bari kubivugaho cyane, bakabivugaho bitandukanye. Bamwe bati: "Umuntu ufite izina riremereye nka ririya ntabwo yapfa kuvuga ikintu nka kiriya, ashobora kuba ari ikivejuru." Ariko abandi nabo bati: "Oya, ntabwo nyine wabivuga, kuko umurongo utukura, nubwo atavuze neza, ariko hari aho yavuze ngo ku nyungu zanjye n'umuryango wanjye ushobora gukora amakosa, ngo aho ngaho ngo waba urenze umurongo utukura." None rero urumva nyine ushobora kumwita ikivejuru, ukaba uhungabanyije izina rye mu muryango we cyangwa no ku gihugu. Ubwo rero waba ukoze amakosa, kandi wenda uwo murongo utukura waba uwurenze. Nuko rero yabitangaje. Mbere y'uko nkurangira ahantu wakura aya makuru n'umunyamakuru babivuganye, banza wumve aka kantu gatoya muri icyo kiganiro yagiranye nabo, ubikurikire. Kimwe mu bintu, okay, bizatuma ngaruka kubaho mu bundi buzima ku isi hano, iyo nayo ni decision. Ngo bizatuma ugaruka? Ngaruka, kuko ino ni inshuro ya kenshi ngarutse. Yego, bizatuma ngaruka, ngomba kuzagaruka nkaba umusirikare. Ukagaruka ku isi? Yego. Ibyo ni ubuhanuzi? Hoya, ni icyemezo, ntabwo ari ubuhanuzi. Uzagaruka ku isi Mba nyuma yo umusirikare. Yego, kandi kubera ko nabonye abasirikare benshi bakomeye, nzaba mfite urugero rwiza ruzatuma mba umusirikare mwiza ukomeye kuri icyo gihe. Kandi nyuma y'urupfu hazakurikiraho umuzuko nijoro. Mbere yo kuzuka ubwo. Wibitindaho. Ntabwo ndi bubitinde. Wibitindaho. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo rero hari aho nyine wagera nabona ko urengereye wa murongo utukura, wawugezeho, ibyo kuba ndi Tom Close w'umuhanzi bikaba ntacyo bikimbwiye. Witonda, worohera abantu. Oya. Ku muryango wanjye no ku gihugu. Aho ngaho ni umurongo utukura. Aho ni umurongo utukura rero. Ntabwo twabitindaho cyane kuko nawe yaravuze ngo wibitindaho. Nyine umunyamakuru yari yikanze cyane, ariko aramubwira ngo wibitindaho, ngo ahubwo iyo nayo ni iyindi sujet. Nyuma y'uko agirana ikiganiro n'umunyamakuru wo ku kinyamakuru Isimbi, nari nakubwiye ko ndakubwira ahantu yakoranye ikiganiro n'umunyamakuru, ni ku kinyamakuru Isimbi. Tuzakomeza natwe tubakurikiranire igihe azatanga iyo sujet, ubundi tubabwire uko azabisobanura. Murakoze cyane rero, ndabakunda, mugubwe neza, bye.